muba muzi kujera abakobwa bagiye gushakwa, muba muzi kujera abahungu bagiye gushaka. Icyo gihe rero uba umaze kuba amacuwa, kuko waturutse hasi izo nzego zose z'ubuzima urazizi. Ubwo wajya inama nawe umuntu ntaranashaka cyangwa se ntaracyari umwana mu bandi, yamara akaje kugira inama abasaza, ntibikunda. Experience ni ibyakubaye. Amagambo makeya uko je numvise, umuntu wese akeneye mentor cyangwa advisor. Umuntu wese akeneye umwigisha. Luka 6:40. Luka 6:40 haravuga ngo umuntu wese agomba kugira umwigisha, kandi umwigisha namwigisha neza, umwigishwa azagera kumera nka mwarimu. Ushobora kureba umuntu arimo avuga ukamenya ko atigisha. Umuntu utarigishijwe ntamenye ibyo bintu arimo avuga ngo agiye kubibwira abantu. Avuga icyo ashaka kwivugira icyo ari kujyana hose. Niyo mpamvu n'umwana utarigishijwe avuga ibintu biteye isoni mu bantu. Ariko namara kuba mukuru azamenya kwiceceka, amenye ngo ibi bintu bivugirwaho abantu bakuru. Kandi narabivuga baramureba ijisho rimubwira ngo abashitsi bagenda urabona, kuko wavuze ibintu utemerewe kuvuga. Abantu batazi ntibazi ko ari byo batemerewe. Niyo mpamvu ubona bakora ibintu byinshi bitemewe. Tibigisha. Umuntu wese agomba kugira umwigisha. Ngo no ngo Umwuka Wera azatwigisha twenyine, habe na Mose, habe ntawe utaragize umwigisha, ntawe utagira umujyanama. Imvugo ngo mu ijoro h'abakuru 24 cyangwa bari abamarayika buzuye mu ijoro. Igihe Imana avuze ngo tureme umuntu ase natwe, Imana ikabivuga opuriye. Igihe nikigera sinababwiye ko haba amajuru menshi. Muri gahunda y'Imana izaduhishurira ko abaho Imana nyinshi. Imana ifite gahunda yo kuduhishurira ko hatabaho Imana imwe, nta nubwo ari zitatu. Imana ibihumbi n'ibihumbi, Imana izabihishura. Byanditse muri Yohana, byanditse no muri Zaburi. Haranditse ngo Uwiteka Imana izanezerwa umunsi izaba yicaye mu iteraniro donc yatumije inama y'Imana. Yesu aravuga ngo mwebwe b'ijambo ry'Imana ryaziyeho, ngo mwese Imana yita Imana, ariko ntibaragaragazwa. Imana iravuga ngo reka ndeme umuntu umeze nkanjye, umeze nk'Imana. Uwiteka aravuga ngo ndeme umuntu Uwiteka, abe umuntu perezida, umuntu siya, umuntu pota. Ikiremwa muntu umunsi cyagize maturité, hazaba hasohoye Abaroma 8 havuga ngo ibyaremwe byose bifite kubona amatsiko y'abana. Mu Kinyarwanda haranditse ngo amatsiko y'abana b'Imana bagaragajwe, ariko mu gihe baraswanditse haranditse ibyaremwe byose bifite amatsiko yo kubona twa petit frère w'Imana, utumana dutoya twanazwe bagaragajwe. Urakoze cyane kuri uyu mwanya uduhaye, ibiganiro byiza no hejuru yo gukura. Numva ariko cyamaze twari dukoze turabirangiza, ariko magambo makeya kudakura bikingaruka birenze urugero. Hariho n'ibintu byinshi Imana yaduhishe ko kugeramo mu ndi kirakura. Ushite nabaye ku rugero rw'amahonde waves. Ibi ngibi dukoresha mu telefone, tugatelefona umuntu ijwi rikagenda rikamugeraho, cyangwa video akakureba nawe ukamureba. Hari n'amahonde biri mu gitabo cya Yoheri, biri mu gitabo cya Yobu, biri mu Zaburi no mu Itangiriro. Noneho rero Imana yari yarabihishe kugira ngo tuzabikoresha nabi tutaragera muri maturité. None abantu bamaze kugira maturité mu gihembwe cy'Imana, ibenderera ko bahishurira ikintu kimwe kikabagirira akamaro, n'ubwo shitani zikabyonona. Ni ukuvuga ngo Imana igenda itwereka sero n'imyaka dufite mu kigero cy'ifata ikiremwa muntu. Ikiremwa muntu cyageze kiri presque macuwa, mwemerera ahishurirwa satellite. Ubu satellite niko ariho abantu bazikontorora, atari twebwe. Buri muntu wese ahari bimure bashatse bagaragaza amashusho yacu, twebwe twese turi kubitanga, ariko kuko bafite umurongo ngenderwaho ntabwo babigaragaza. Uyu mwanya hano twicaye hariho amashusho, ariko ntitwayakabuta tudafite recepteur receiver n'ikirahuri indorerwamo by'aparesaho. Ariko amashusho araha, twafata televiziyo y'Abashinwa, iy'Abayapani, aha twibereye. Nono inzira ayo mashusho cyangwa niyo mahonde. Kugeza uyu munsi wa none ntabwo turamenya kimwe cya miliyoni yayo. Tuzakimenya gutangire twamaze kugera muri maturité yo kugikoresha neza. Ibibona ngo bohereza umuntu amafaranga mu mahonde, na mahonde ayatwara. Igihe kizagera uzazugura n'imifuka 100 y'isimu uyohereza umuntu mu mahonde. Urakoze cyane kuri uyu mwanya duhaye. Bizera ko gushimira n'igikorwa watangiye cyo guhugura abantu, wemera n'inama. Na muri challenge hari message ubona ntabwo bakubaza bagusobanuza. Abantu barambaza, abandi bakangira inama. Haba no gucalenginga ko batangaho na mufite uzakira gute. Abazungu bataragera muri Afrika ntabwo bari bazi ko baho umuntu w'umweru. Noneho iyo abantu bamenyereye ikintu nko kuvuga ngo ubu nyine ngiye guhamagara Australia kandi uyu muntu murebe, mbivuze muri 82 nigeze kubwira 83 ubwo twagiye
mucarira ko igihe kizagera tukaza tujya mu gihugu kimwe najya kugaruka nga telefone nkababwira ngo barike ndaje cyari habo kandi tuturanye bari abanyamushushi badutubana ntabwo babyumva ariko wowe cyangwa uravuze kuzashobora noneho rero uyu munsi wa none hari ikintu tuvuga none umuntu ukiri hariya hasi ndaguha urugero muri école primaire twigisha abana arithmetique tukabigisha ngo 1 2 3 kugeza kuri 10 noneho muri secondaire yaje kuja muri secondaire tukabereka ko abaho imibare y'igice amafraction n'amavirigire noneho byagera muri secondaire tukabereka za okare na okibe uko umwana hagenda akura mu mubiri ari suppose kumva ivyo bintu noneho nibyo bigera muri trigonometry ibihekane x y okibe arakatere no puissance imibare igeretse ku yindi ivyo ngivyo rero bigira akamaro muri cosmogony imibare igeretse ku yindi kuko niko baba ari imibare minini cyane ariko ntiwayigisha umwana muri gardienne ngo mwigishe za okare no za okibe mu mutwe ntahabika kuko hagati ya 1 na 2 umwana mutoya ntabwo azi ko habaho yindi mibare yaba virigire 1 virigire 2 virigire 3 noneho munsi ya 0 ntibari bazi ko habaho imibare iba munsi ya 0 kugeza bagiye Burayi no muri Amerika bakamenya ko habaho ubukonje buba munsi ya 0 kandi ku muri gihano cyiza kiramenyerewe ubushuhe bwo bwahishuye ko habaho imibare iba munsi ya 0 ariko ba Einstein bari babizi niko bakoze amabombe atomike n'amabombe ya hydrogene ko tekereza ko usiku umuntu agenda yiga ariko yongezaho stress na charge niko Salomo yavuze siga si bibi kwandika ibitabo byinshi n'inyuma icyo bundi nabwiye abantu kuva nabaho namenye ubwenge kiburira ndasomye igitabo kimwe bibiri hari igihe nsoma ibitabo 6 kuva 95 kugeza uyu munsi nta munsi n'umwe burira ntarangije gusoma igitabo noneho hakaba iyo bibiri ryoheye soma na 3 none kuva 95 kugeza mu 2011 buri munsi usoma ibitabo 4 5 umunyabwenge nabari noneho umushangu agapimira mu nkungura y'ikigega cy'ubwenge bwe akagira kuko ameze ngo wenda niko abandi baba bameze no gukerera no kugenda usoma kugenda bazacu umugani twe mu banyabwenge isi beze nk'igitabo utaragenda abazi igifuni gusa niyo mpamvu rero ikijara daconye niyo mpamvu amafaranga yaje nayo ibintu bibiri nayo kugura ibitabo no kugenda gusa kugenda kuko nzi ko umuntu wakoze urugendo rumwe abagana no muri station y'angije kaminuza none ukava mu gihugu ukajya mu kindi apana igihugu ukambuka inyanja ubumenyana n'ifite tarambuka inyanja y'ubuhindi kimungana n'ubwo nagarutse namutse inyanja y'ubuhindi ubumenyana n'ifite ntaraje i Burayi kimungana n'ubwo nazanye mvuye i Burayi ubumenyana n'ifite ntaraje muri Brazil kimungana mvuye muri Brazil ubumenyana n'ifite ntaraje mu nyanja ya Pacifique kimungana n'ubu rero inyanja zose nazigeze none cyo kubaza wenda wakifuza Salomo aravuze mu mwana wanjye ubutunzi bwawe bwose uzabushakisha ubwenge ubutunzi bwawe bwose uzabushakisha ubwenge n'ubuhanga kuko bizakubera agakiza n'umurungu kugeza mu nzagihe uyu munsi wa none hariho amazina y'abantu benshi atari bagirana bari baturanye n'abandi bantu ntawe uzi izina ryabo numva ari ibiganiro ni byiza ndangiza hari quotation twahita tuvuga mu quotation imirongo cyangwa isigamigani hari quotation wari wakora yawe kimwe gusa njyewe ndazifite nyinshi iba tukubwira imwe quotation uvuga ati ndabaruta na maze kuzenguruka maze kwambuka inyanja zose nasobanukiwe yuko tituzi ibyo tutazi twibwira ngo turazi kumbe hariho ibintu biriho ariko tutazi ukaba cyangwa uzi ngo urazi kandi utazi ko hariho ibyo utazi noneho igakurikwa n'indi ivuga ngo tituzi ibyo tutazi n'ibyo tuzi tituzi ko tutabizi neza nari nzi imyaka 2 mpaya niga inyuguti ya A mu gihe Burayi nari nzi ko nyizi urabona je kaminuza n'izindi ni ntangiye kwiga igihe Burayi barambwira ngo A yonyine urabona ko mu gihe Burayi nta mafoyera habaho A kandi bo ni ngombajwe ni konsoni kimwe n'izindi noneho barambwira ngo ntabwo nakwiga A umunsi umwe cyangwa iminsi buri n'umwaka wa kabiri sindayirangiza ndimo niga A yonyine reba ukuntu abantu bose bazi A si benshi n'abakenshi bazi gusoma ariko bazi gusoma A sanga A niyo nyuguti nini mu zindi zose iri no muri Bibiliya nako dushobora kwisoma rero
tituzi ibyo tutazi n'ibyo tuzi ntituzi ko tutabizi neza. Hari urugero nk'ikintu waba uzi neza ni iki kintu uzi mu ndakizi tuzi ikintu uzi mu ndakizi ntabwo ukizi neza. ikintu uzi kuzi jewe ubwanje sinkizi neza, akantu nkiziho ni gato cyane. urakoze cyane. Numva nariho nandi masitasiyo menshi ufite abayashaka tuzagenda ntabwo baragera mu gihe cyo kwibuka. urakoze cyane. reka nshimire abantu bakomeje kudukurikira. uyu ni mwarimu wacu azaba tugezeho ibitekerezo, atugezeho ijambo, uzagira icyo yifuza azaza yohereza mesaje yiteguye kuzasubiza buri wese. tukaba tugushimira cyane. urakoze. twebwe turi abarimu, turifuza ko mwagira ibigo amashuri menshi tukaza kwigisha ku mashuri yanyu, mukaba ba diregiteri mwebwe, twebwe tukaza kuba abarimu, noneho tukaziga ururimi, tukaziga umuco, tukaziga geography iwacu, tukagira n'inkoranya na dictionnaire y'ururimi rwacu. uribuka dictionnaire? urugero Larousse. Larousse yaba ari Petit Larousse. Larousse si izina n'umuntu izina ry'umuntu, amadictionnaire zose n'amazina y'abantu. hano inyuma hariho umukobwa urimo aguruka, ibintu biratumuka sematuva, ni uko biba mu muyaga, aho bizagwa bizamera. urakoze cyane. twita twebwe ngo abanyeshuri bacu ngo baratwumva, ahantu runaka nagera muri maturite yo kutwumva azatwumva. urakoze cyane. murakoze. nakagaruka. Ndimo niho muce ndashimira abarimu bose, abantu barimo basevinga amarishive, abantu bose bafite amalinki, barimo basaba abantu ba subscribing, abarayikinge, banasharinge, mwabikora ku mbuga zose, ariko byaba byiza mubayorganiza please. sawa. Merci.